Iyo ukunda umuntu cyane cyangwa se mukundana, igihe kikagera akagenda, urukundo mwakundanaga wowe usigaye, igihe cyose rugutera guhora wumva muri kumwe, ukumva akuri iruhande, ukumva akuganiriza, agukomeza, akugira inama, akubaza amakuru. Iyo ukomeje kubitekerezaho cyane no kumutekereza, imvamutima zirakuganza, ugatangira kumva muri kumwe, ikiganiro kigatangira ubwo. Erega nta n'igitangaje kuko ururimi rw'urukundo rutavugisha umunwa, ahubwo ruvugisha umutima. Assia nuko byamugendekeye, yisanga ari mu kiganiro n'umukunzi we Pastor Theogene. Erega nta n'igitangaje kuko twizera ko aho ari heza, n'ihumure rimuturutseho ryakururutse umutima uhabye. Araruhutse inshuti ya Yesu. Assia: Chérie, uraho neza? Amakuru yawe? Theogene: Chérie, meze neza, amakuru ni meza, ariko mbere yo kukubaza ayawe banza umbwire. Duherukana njya i Bugande kwakira abashyitsi bari baje kudusura, nkasiga utetse, uze kubakira, byagenze gute? Assia: Nyine urumva waragiye nsigara nitegura abashyitsi wari ugiye kuzana. Mbonye bigiye gushya ndaguhamagara kugira ngo numve aho mugeze. Nuko numva nitabwe n'undi muntu, numva arambwiye ngo Theo yapfuye. Nuko nyine nahise nza nsanga byarangiye. Nyine ubwo urumva ibyo guteka no kurya byarangiriye aho. Theo: Chérie, numva nkukumbuye kandi cyane. None se abana bameze bate? Assia: Abana bari aho, gusa baragukumbuye cyane, bakumbaza buri munsi. Harimo abataramenya n'abatarasobanukirwa aho wagiye, ariko bari gukura bazagenda babyumva. Theo: Hanyuma se nkimara kugenda wabyifashemo ute wenyine? Itorero wasengeragamo ryaramfashije tugukorera ubukwe bwiza, nubwo nari mfite umubabaro mwinshi, ariko uburyo waherekejwemo byaranshimishije. Theo: Chérie, mbabarira di, nagiye muri byinshi nibagirwa kukubaza amakuru yawe. Wowe umeze ute? Umerewe ute? Assia: Nyine urumva mbere ya byose simerewe neza kubera ko ndagukumbuye cyane. Nyine ukigenda nararize kuko numvaga kubyakira bigoye, ariko nyine nta kundi byagenda. Gusa mu buzima bw'imibereho turi aho, abana twabyaranye bameze neza, yewe n'abandi bose wansigiye bameze neza. Imana wakoreye iracyaturinze, iracyatubeshejeho. Theo: Ese chérie, mbwira, ko nagiye nari mfite gahunda yo kujya kubwiriza, ko bari bafite intego ivuga ngo garuka nanone ushime, byaje kugenda gute? Assia: Chérie, humura ntiwatoje ikigwari, maze nagiyeyo mu mwanya wawe, navuze uko nshoboye, mbaha n'ubuhamya. Muri make nta cyuho cyahabaye, gusa ntibyabaye byiza nk'iyo uza kuba uhari, ariko naragerageje. Theo: Uzi ko ntakubajije amakuru y'abo mu muryango wanjye, bameze bate? Assia: Shangazi ari aho ameze neza, n'abandi bari aho nta kibazo, gusa nabo batewe agahinda kenshi no kukubura kandi baragukumbuye. Theo: Ababyeyi bawe se bo bameze bate? Assia: Bari aho baragukumbuye cyane, basaza banjye bo ntibajya bahwema kwibuka ibyiza wabakoreye, gusa nabo baragusuhuza. Theo: None se chérie, mbere y'uko musezera ngo ngende, nshaka kukubaza, iyo ugeze muri ya nzu yacu ugakomeza ukinjira mu cyumba, Ukisanga uri wenyine, wumva umerewe ute? Asiya, nyine urumva inzu imbana nini, inzu utarimo ngeramo nkibura, mu cyumba aho ndahagera wagira ngo ndi muri sitade, nyine urumva wasize icyuho, ngeramo nkicara nkarira, mbese nkagutekereza, ariko nk'uko wantoje gusenga, Yesu araza akankomeza, nuko nkumva ndasinziriye, ariko rwose chéri wagiye nari nkigukeneye, nubwo Imana ntayibaza ngo ni ibiki, nubwo ntayibaza ngo ibyo wakoze ni ibiki, ariko wagiye nkigushaka. Theo, chéri ihangane kandi ukomere, reka no kutambona tuba turi kumwe, komera kandi intwaro ya byose ujye uyigira isengesho. Asiya, erega ntacyo utantoje, gukunda abantu, guca bugufi, gusenga, yewe no kwitangira abandi, ni ukuri ntabwo nzagutenguha. Theo, reka mbe nkuretse njye gushaka ibyatunga abana, gusa ubansuhurize cyane ndabakumbuye, kandi nawe chéri ndacyagukunda kandi ndacyagukunda cyane. Asiya, urabeho chéri kandi ukomeze uruhukire mu mahoro, nanjye ndagukunda kandi nzahora ngukunda. Araruhutse inshuti ya Yesu. Tumwifurije iruhuko ridashira, akomeze aruhukire mu mahoro.